Kumana business z'iyi minsi nazo zitesheje umutwe, zitesheje umutwe. Ibintu nari natumije Dubai nabyo ngo byahombye. Ariko Mana we, ni ikibazo koko, ni agahinda. Si uyu mukozi yanazanye ibiryo nkirira. Kado we, Kado, Kadogo, mbona umuheto, zana ibiryo hano nirire wa muginga we. Naje da. Umunyagwa nawe arimo arabirya. Nubwo umuntu wakoze. Nzagusubiza iwanyu mwana. Ese harimo umuntu agenda wowe uteka watetse uri none ushaka no kunyambura ibindi ubu nzaniye? Numva ko umunyu wariye. Uraserera. Maze ubwo ubimara umbwira nongere mwongere. Nta munyu urimo wa muginga we, nta munyu urimo, zana umunyu ushireho. Nta munyu urimo? Nta munyu urimo. Oya da. Umunyu nashyizemo. Ibiryo watetse ubu ngubu harimo umunyu, niyo wabinyibwa ntabwo yabirya. Bose gusa ubu nta munyu urimo. Ibi biryo bisa gusa. Bose nawe barasa. Genda ushyireho umunyu uzane n'irire. Inzara mvanye hariya ku kazi imeze nabi. Ndaguhonda wa muginga we. Ibiryo bimeze. Ngo twumvikane, waje iwanyu n'imodoka, ushobora kuzasubiraho n'amaguru. Ha, we tugiye gupfa ubusa. Nababwiye ngo shyiramo umunyu nirire ubundi. Harimo umunyu. Harimo umunyu. Ngagiye dushyiremo umunyu ubanguke, inzara imeze nabi. Kabisa. Weho urananiye, nazanye benshi, wowe ugiye kunkoma hasi, ugiye kunkoma hasi. Ariko ni bose. Ibintu ucuruza bimeze bite? Ibintu ncuruza byanesheje umutwe ku rundi rwego rwo hejuru. Gute? Byanesheje umutwe. Dore nari mfite Bose. God have mercy. Bose dore umunyu. Umuntu wese kandi Kandi ubikora. harimo umunyu wacu. Kiragiye kujyanye mu gihe we. Bose uzi ukuntu biba byavunanye abantu wowe. Hari ibyo uba wahashye se? Kubiteka gusa nibyo biba byakuvunye? Nabinjojobereza aho nkakwica. Muzamubare dore ngibi. Nta bindi bihari. Wahita usubira iwanyu, wahita usubira iwanyu. Nta bindi bihari. Uragenda uzana n'ibindi nirire. Mana we, ni ibibazo kabisa, ni ibibazo. Kamamagaro n'umugabo nawe mva ukuntu bimeze. Yewe, akaga ni akaga. Ubu na muheto waranyitaba noneho ra we sha, bimeze bite? Bimeze bite wamugenga ko wagira ngo wanasinze? Ku kazi se mani bimeze bite? Ngewe byanze kabisa, byanze, kazi bikomeje kugorana. Umva, ni ikibazo pe, ni ikibazo. Ngewe ibintu byanjye byaheze Dubai, ibindi byagiye Dar es Salaam, byanze. Umva, Kandi wiriwe akazi gute? kanjye kabamo ibibazo. Ameze neza. Ibyo naguhamagaye ntumfateze. Umva, nta kibazo, kamvugane n'uyu mugore nawe ndareba aje niba ibintu ashaka kumbwira. Sawa sha, sawa, ariko byanze. We ni nde? Ni umugabo dukorana hariya hafi kuri ya kenkayori nshyashya twafunguye, ni kuri wa muryango wo hino. Wowe se aho wagiye byagenze neza? Byagenze Njye bimeze nabi, bimeze nabi. Se ko mbona aha hantu guturuka hanze hose hari umwanda, noneho byagenze ute ko muri ahantu hasa nabi? Ni wa mukozi wawe, mukozi wawe arananiye, nanamutumye ibiryo numva nshonje meze nabi we. Kugeza aya masaha ntabwo urarya? Ntabwo ndarya, n'ibyo yarampaye ahise abyirira. Nawe mubwiye ngo nta munyu urimo ahita abirya. Wa mukozi afite inda yamunaniye, afite inda yamunaniye. Oya buretse, asigaye agusuzugura kuri urwo rwego rutuma wowe nawe musangira ku isahani imwe se? Byihorere mada, byihorere. Hari nawe ubwiye kwitonda kwawe niko kugukoraho. Uriya Ubu mugabo- njye yamenyera. Emi, Emi. Nganyumve se, nganyumve. N'agasuzuguro ke, kandi niwe wamuzanye. Emi! Umuzana amubwiye. Emi! Ha, vayo hano. Yego, mabuja. Hano ndi kukubona. Ako boss wagiye wandura. Boss wagiye wandura. Uvuze? Eh? Uvuze? Boss. Mpemba uyu, mpemba wowe. Boss ararya yarangiza akabisiga. Mpemba uyu cyangwa mpemba Boss, wowe? jya umenya yuko gukoropa. Uretse gato, uretse gato. Ninde mpemba muri mwese? Eh? Mpemba nde? Njyewe. Hanyuma boss wawe ninde? Eh? Boss wawe ninde? Uri mabuja. Aha. Njye nkaba boss wawe? Oya, kubera ko unamemba. Cyangwa wowe uri boss wanjye? Uyu nguyu niwe boss. Cyangwa wowe uri boss wawe? Oya. Eh. Uyu nguyu niwe Hanyuma boss. hano harasa gute? Mabuja, mwari mumpamagaye. Ubundi ugira ubwenge buzima cyangwa? Bwa raporo. Kuva ryari se usigaye amasahani ku buryo wicara ku meza? Njyewe se? Hari undi uhetse? Njyewe narimo ndacyaza umucyo hariya hanze. Ibyo ndabikubajije. Ntabwo dufite ubwenge buzima. Hanyuma kuki utamugaburiye? Hano nta biryo bihari. Ese ni ibyo bose namuhaye, arambwira ngo nimbirye, ngo byamunaniye, niko yabwiye. Nuko bose, vugisha ukuri utarenya kuri mabuja. We waje ubabaye kubera yuko ngo ibintu bose mabuja yari yakubwiye. Yari yambwira se, aho ngaho nawe harakureba. Eh? Sha, wambabaje, sha, wambabaje. Bose, nakubabaje iki? Ngira ngo wari ufite inzara yo mu magufa. Ese ni wowe Yes. uteka? Umurungu ufite n'uwiki? Si wowe uteka? Hanyuma noneho umuntu agukure ku kurya njye waye ibijumba bya buri munsi wari ibyo urya. Bose, nakaranga nakari agaceri kameze neza, buriya wagera ku bijumba. Reka reka, navuye iwacu aribyo ndi guhunga, none ibaze nshubije ku bijumba. Urafata utwawe utahe rero. Eh? Urafata utwawe utahe, ku buryo mpera ubu se mbyaye umwana wawe wamugaburira?